Inda yacu itavuga uteka mite umukobwa umwe tworewe tugumana. Bambabariye, si ko abashiri wanjye tukigumanira. Ikibazo cyawe ntabwo wabyemera. Sinzongere gusubira mu ndaya, ni ukuri kw'Imana, mbabarira. Ako se kuri kumuhunga ubundi yaka kuri kumuhunga oya mwegera ariko. Unkize kujarajara mu ndaya, ni ukuri kw'Imana, twibanire. Wabyemera se? Izina ry'Imana ndagapfa. Ukagabanya buse ikibazo se kunywa cyane. Agakobwa keza n'inzoga nazireka. Noneho nabyo. Yaka aho ngaho urabeshya, batubwiye ko nta kintu. N'amafaranga nzajya nkura muri filime kwa vidi yose nyaguhereza uyambikire. Yaka batubwiye yuko. Nkorera nko kubigira. Eh, wabikora yaka? Ariko nawe twagera mu ishuku ukantunganya neza. Icyo nawe atari correct mu buriri. Meze se? Agakorera akazi. Eh. Kuko ushobora kuba ibintu bikunda. Kubona wanga gukaraba mu ntoki, ubwo wajya muri dushe koko? Ubu umuntu bari umuntu kuvuga ngo- utabasha gukaraba mu ntoki ntabwo yajya muri dushe. Ubwo yatinyuka muri dushe kwisukaho amazi umubiri wose? Ubundi ibyo bintu byashoboka Gutinya koko? gukaraba mu ntoki koko? Eh. Hari umutipe ejo bundi baherutse gufunga yanze gukaraba. Ah. Ibaze kuzira kwanga gukaraba mu ntoki. Mu ntoki. Nanga ukazira kwambara agapfukamunwa. Yego. Ukambaye wabiki? Na Trump arakambaye ari perezida wa Amerika. Nkanswe ingegera pombafi mbobo ya hano. Yanze kwambara ukambaye agapfukamunwa. Wabiki? Ntabwo urara muri stade ubundi wowe? Narayemo. Kuki warayemo? Kuki Nari warayemo? nakamanuye nibagiwe bandazamo. Iyo story byagenze gute? Wari uri hehe? Nari ngiye kureba indaya yanjye, ntabwo nabivuga. Kujya kurarana ni nk'umukarara muri stade wicaye imbere ikagukubita. Nari mfite n'amafaranga nari nahembwe mu butumwa bugufi. Wari ufite angahe icyo gihe? Nari mfite 20. Yego. Mbo hari na Ese ni ibiki byagukomerekeje mu maso, yaka? Nahanutse mu ndege. Shaka. Nari mvuye muri Leta Zunze Ubumwe za Oya. Amerika. Wino. Kandi utaragerayo na rimwe. Urahazi. Ni umusirikare. Wari oya genda. Ntabwo nabaye Aha, iyi umusirikare. nkovu. Izo nkovu zavuye? Wabaye iki? Okay, cyakora nari nasinze da. Waraguye? Naraguye nasinze, nikubise ku gikuta. Ariko yaka, wazaretse inzoga ko bifasha, birafasha. Byarananiye. Mwazanshakira umuntu Kureka umusenga. inzoga byarananiye hakiya. Cyangwa umuntu umuvura, nta bantu nta bavura nubwo inzoga. nzanazivaho seriously kure. Yaka, amakuru yawe? Antuka vraiment yago, nafurahi sana kongera kubonana nawe. Nawe biriya bigambo byose wagiye wumva nta mutima mubi, yari show ntwika nizamukira. Nari ngukumbuye. Nari ngukumbuye vraiment. Ni ibigambo urabona ko na se waroruka kumbona. Ntabwo neruka kukubona. Nta nubwo naheruka gukorana nawe interview. Yeah, man. Ariko antuka vraiment mimi nafurahi sana. Na sepeli. Agacupa, Na sepa. Nasubwo iyo nagutwika wari kungurira akaga. Ana bagira ukuri sha. Sinzi gusa. Ariko yaguhaye amafaranga bayakoherereje, uyakuye he se? Yaka, utagura phone Nge- Mana yanjye, idarama namba zawe. Uhita umpamagara. Ego ko. Ahubwo ndayaguramo imodoka.